ijwi cyanjye ntabwo rimeze neza. Haleluya. Ndashima Imana yuko twabyutse, kuko hari ababyuka ntibirirwe, hari n'abaryama ntibabyuke, ariko kuba twebwe turi bazima. Ndashima Imana ku bwanyu, abantu bose bari hano, abatabashije kuza kubw'umwanya, akazi, turabizi ko uno munsi abenshi baba bari mu tuzi, ariko mwebwe mwasize ibyanyu, Imana ibahereze umugisha. Kuva ku itariki 3 kugeza kuri uno munsi twarababonye mu rugo, mwaradusuye, mwatanze ibyanyu, mutanga imyanya yanyu kugira ngo muze mufatikanye natwe. Imana ibahereze umugisha. Ndashimira uyu muryango muri kubona ngaha shatsemo. Uyu muryango wambereye umugisha, ungirira neza, uranyakira, urankunda. Ndabakunda, nzakomeza mbakunde, kuko mwarankunze, munkundira umwana. Kandi bajya bavuga ngo umuntu ugukunda uvuge ngo uyu n'uyu n'uyu, ariko Imana ibahereza umugisha. Ndashimira famiye yanjye mvukamo. Premièrement, ndashimira papa wanjye, ntabwo yahabaye. Imana imuhereza umugisha. Papa arankunda. Ndashimira famiye yose mvukamo. Mwarantabaye, mwarankunze, munyereka urukundo. Ntabwo nabona icyo mvuga ntagiye nsita ngo uyu n'uyu n'uyu. Imana ibahereze umugisha. Ndashimira itorero ryanjye rya Calvary. Numvaga abantu bavuga Calvary, ariko narayibonye. Itorero ni ryiza, ni umuhango guhera ku buyobozi bukuru. Sinzi icyo navuga ku bwanyu. Ndabakunda, nzakomeza mbakunde. Uru rukundo Imana izabahereza imigisha. Ndashimira famiye mbarizwamo hano mu itorero. Ni famiye nziza cyane, pere na mere, Mungu ababarike. Sindamara igihe kinini muri iri torero, ndimazemo umwaka, ariko banyeretse urukundo, nkabona uko ntangira naho ndangiriza. Hari abatari bari mu Rwanda, ariko baravuga ngo tugomba kuza guherekeza umwana wacu mu cyubahiro. Imana ibahereze umugisha famiye Rubeni. Ndashimira umutware wanjye. Kuva tubanye nawe, Imana iduha umugisha wo gusama, turatwita, turabyara. Ntabwo yari ahari, ariko yari ahari mu bundi buryo. Yambaye hafi. Ndibuka amaze kubyara, maze nk'ibyumweru bingahe, yatumye umuntu, njye nari ntuye Muhanga, atuma umuntu aramubwira ngo jya komera umugore wanjye gift, kuko yambyariye umwana mwiza. Sheri, warakoze. Nubwo utahabonetse, ariko wakoze. Ndabizi ko atari ubushake bwawe, ni igihe cy'Imana. Buri Imana igikora ibyo ishakiye. Twebwe abana b'abantu tuba twifuza, ariko Imana nayo ikagena ukwayo. Uku niko Imana yabigenye, kandi mu bintu byiza tugomba gushima Imana. Haba hari impamvu Imana yabikoze uko nguko. Ndagushimira Papa Emori, uri Papa Emori, uri Papa Emori ibihe byose. Warakoze, warakoze cyane. Wajyaga umbwira every day, Sheri, ujye usoza akazi vuba, usanga umwana mu rugo.
jya ufata umunsi umwe mu cyumweru, ntukore wirirwane n'umwana, igenda ahari nawe umwana ntakakubure, ajya kubona. Namurereye umwana neza, ndabihamya n'umutima wanjye. N'impamvu muri kubona nkomeye gutya, meze gutya mpagaze ku maguru yanjye abiri, nkuruye Emory we yari we muri njyewe, ntabwo nari kuba mpagaze gutya. Ariko kubera yuko turi abakristo twamenye Imana, mbere yuko Revera avuga ngo ushima Imana yuko ufite umuntu mu ijuru, njyewe nari narabitekereje, ndavuga ngo ndashima Imana yuko njyewe yampaye urubuto rwamvuyemo rwicaranye n'Imana mu ijuru, kuko njyewe ntabwo Emory n'umuziranenge. Emory niwe ngiye kuvuga iminota nk'ingahe. Emory yambereye umugisha, abera umugisha umuryango wose, abana babaga iwanjye. Emory, permettez-moi gukoresha iryo jambo, naramukundaga ku buryo ntamusigiraga umukozi wenyine. Nkavuga, murabizi ko dukunda kubahindura, nkavuga ngo oya, ntabwo umwana yasigara wenyine, nkamusigira umukozi, nkamusigira n'undi muntu ku ruhande, kubera urukundo namukundaga. Nkumva igitangaza, yari ataragera muri pisine n'umunsi n'umwe, ariko abona amazi aravuga ngo agiye muri pisine. Nirwo rwari rwaramugenewe. Nabuze inshuti yanjye, nabuze byose byanjye, yari byose, ariko kubera ko turi abakristo dufite icyizere. Emory yajyaga aza akambwira, akavuga nko muri salo twicaye, ngo mama wanjye ni mwiza, ngo ma uri mwiza, mama I love you so much. Yambwiye amagambo menshi. Emory yaricuraga akansoma, akamvumbata, umva ndatuje, umva nguwe neza. Yanyeretse urukundo. Le 26 yarambwiye ngo ma nshaka kunjyana ahantu heza. Ndamubwira ngo oya, arambwira ngo uranjyana ahantu heza. Arabyuka saa moya, yari yarangije kwambara imyenda, nkajya mvuga mu nzu ngo narakujije, umwana asigaye yambika imyenda y'imyaka 4. Ndamubwira ntibajya kukogoshesha kugira ngo mucike njye gusenga, ndakujyana. Namusohokanye le 26, mujyana ahantu heza. Le 3 aransiga, yari kunsezera. Momoyi, Shoshomija, I love you so much. Ndagukunda. Nakundaga Emory ku buryo nabwiraga Imana, nkayitanga, nkayibwira ngo Mana, uyu mwana uzame kumurerera abana biwe. Kubera urukundo namukundaga, nkavuga ngo mvuze ngo nzabona asoje ishuri yazansiga ahari, nyifuza kubona abana biwe. Kubera urukundo namukundaga, nta kintu namwimye. Ni ukuri tujye dukunda abana bacu, ntawe umenya. Umwana wanjye nta kintu namwimye, nta kintu papa we yamwimye. Najyaga mbwira papa wiwe ngo, nkabwira Emory bwira papa gutya, ako kanya papa akohereza amafaranga. Mo bifurije urugo ridashira, murambabarira mumereze iminota nk'itatu dutambire Emory. Bwana bwo mu rugo bwa Kevin na Grace n'abayibura, n'abana twabanaga, abasaza banjye n'abishwa b'umugabo wanjye, twabanye kenshi. Hari igisirimbo Emory yakundaga, Trezoro nkunda, ancishirizamo agakorasi kavuga ngo ntazakureka wandagare. Niyo ndirimbo arasigaye aririmba buri munsi, akavuga ngo ntazakureka wandagaye. Gahagarara muri saro akayiririmba, ku buryo nabwiye abana muri ibi bihe by'ikire, ndababwira ngo mumbabarire ino ndirimbo mwe muretse kuyishiramo, kuko mpita mbona Emory ahagaze imbere y'imeza. Rero
munyihanganira abo bana muze duhagarare hano dusezere muri imuraguwe neza arishimye mwifurije urugo ridashira papa mwijana